mu majwi ya King James ku giti cye mwamwumvishe yivugira ngo amafaranga wampaye yego hari utwo nakoresheje ku ruganda uruganda ngo rwaho hejuru amakuru mfite nyirubwite atashatse kwivugira nubwo hari ngo amafaranga yakoreshejwe murebe kari akazu kari hasi karako hirya karagato kare kare kabeza nka toilette kare ngo muri 1336 niko yubatsemo hanyuma ngo yubakane na ruriya rupangu muri kurureba urupangu nibyo bikorwa byakozwe ku ruganda murebe kari akazu mukareba kari apana kari apana kano ko hino apana kara ko hasi k'imiryango ibiri wapi kano ko hino kano kameze kano ko hino ko hejuru so akangari ko kakubatswe n'izo miliyoni hanyuma twumvikana ikintu kimwe iki kibazo kimaze kuba ndashaka kugira ngo niba hari n'inzego ibintu babyumve hano turi kuvugana hari umusore ntabwo ari ikibazo cya Burezi wenyine Ejide araje afata ijambo muraza kubyumva hari umusore utuye muri yare bita Christian mwabantu umwe ibi bintu birababaje siwe wenyine ibi bintu abantu ndakubwiza ukuri ni byinshi kandi tuzagiye tugiye kujya kubiva imuzi one by one ni nkubwira ngo one by one muzabyumva hari umusore bita Juste utuye Montreal yari abantu amafaranga arenga 1,500,000 by'amadolari birababaje yari amafaranga arya 150,000,000 umukobwa wa Rwigamba nyiri iyerika utuye muri New Vision turi kumwe ntabwo turi kumwe muri kuntega amatwi aragenda n'umudamu uyu munsi n'umudamu umukobwa aragenda aramucucura 150,000,000 my friend muri kumva ko gahinda murumva abo bantu so niba abantu murashobora kuza hano ibi bintu turabirambiwe so ntabwo ari Blaise wenyine icyo dusaba kubera iki ibi bintu nta tegeko mu bihugu dutuyemo ho bashyizeho itegeko bashyiraho limite y'amafaranga iyo amafaranga arenze ayo ngayo hejuru leta irakwata katukisha amafaranga y'abandi so twumvikana ikintu kimwe rero Blaise ni ibintu bigaragarira amaso ya buri wese mwumvisha amajwi ya King James yivugira ko amafaranga yakoresheje dukeya mwumvisha amajwi ya King James ko yakoresheje makeya ku ruganda andi akayikenuza akayakoresha muri gahunda ze ese Blaise yari yohereje amafaranga kugira ngo ajye gukenura King James ayo majwi ntimwayiyumviye Blaise fungura mike yawe dukenera amajwi ya King James tena ku bantu baje nonaha ndagusabye fungura mike yawe udukenera ayo majwi tena nongera ntange ijambo ku bandi fungura mikro yawe bwana pastor ok muranyihanganira mbikore hanyuma ngende ngo ufite iminota 5 iri imbere kandi turayikoresha neza urayihanganira nihanganira ok cyangwa 10 nange ndumva byaba ari byo kubera ko oya biri gucika Basta. Yes. Tangira neza utunganye telefone biri gucira buri kantu turi kumva. Turi kumva ibintu network. So, reka twumve Kelly twihuta ikibazo kimwe hanyuma Egide turekure pastere agende kuko yaraje gushyiraho umucyo kugira ngo mwumve nyirubwite kubyo tuba tuvuga ntabwo tuvuga ibintu bidafite cyangwa twafakiriye no. Kelly ikibazo kimwe. Yes, njye mfite ikibazo kimwe wenda kiraza guhuriraho n'ibibazo byinshi ariko ndabibaza kimwe gusa ese kubera kuvuga ko nani James ni umuvandimwe muraziranye cyane ntabwo mwumva ntabwo nyumva ukomeza uvuge Kelly vuga ndamusubiye yes. Kubera ko uvuga ko James ni umuvandimwe wawe muziranye mu bwana kandi wavuze ngo ntabwo uri buze kwinjira mu bibazo byo mu muryango wiwe cyangwa n'ibindi byose ese wenda bishobotse ko mwakumvikana mu bundi buryo bumwe cyangwa ubundi wenda mukaba mwabirangiza bitagiye cyane mu tuvuge mu mategeko cyangwa wenda mu kubera ko mu miryango byananyiranye ese hari uburyo mwuhura wowe nawe kubera ko ikibazo ubungubu cyamenyekanye kandi iyo ikibazo cyamenyekanye mu bantu ndakeka ku bwanjye ko bishobora kuba byatanga umucyo kandi bikaba byagufasha kuba wavugana nawe ese bizashoboka ko mwahura mukaba icyo kibazo mwakirangiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi
cyangwa mwakumvikana ese birashoboka kuri wowe naho naringiye kubaza gusa ntakindi urakoze cyane ntabwo namwumvise kamanze manuri uyu nguyu urikumvanga namumanuye arabajije ngo ese ko nubwo kumvikana byananiranye bikabigeza aho bigeze aya masaha bishobotse ko habaho kuganira na King James mukumvikana ko nubundi yari umuvandimwe wawe byakunda ko habaho kuganira ibiganiro mukumvikana mukarangiza ikibazo hagati yanyu babiri ijana kuri ndi nabibabwiye wenda okay ejo naramwandikiye ugiye musaba ko twakumvikana ariko ntabwo yanshubije okay urakoze cyane Egide yo pastor uri kunyumva ntabwo uri kumva Egide pastor oya ntago mumva nawe yarambuwe nkawe uramanuka kugira ngo ugaruke pastor sa nkumanuka ufite netwaka mbite sa nkumanuka n'icyo kibazo cyanyuma uze ucyumve tukure kurugende hanyuma n'undi usigare tuganire okay sa nkumanuka ugaruke meze neza ibingibi nakasa mutwe warabibonye nanze Godfather naje gusanga Godfather abantu muri kumaza ngo Godfather iyi ni ya konti ya Godfather nahindu ya kasa mutwe nanga mugende niba hari ushaka kugira nagera afate Godfather ndayimutije bari kuyikoresha reka ndaza kuyikoresha ndaza kuyikoresha pastor yagarutse se pastor yagarutse ok reka ntange comment yanjye pastor namanza avuge niba pastor uri kutwumva yes ndabumva okay very nice so hari amakosa make twiyo dukora ibintu bavuze first of all wabanje bavuga ngo wabwiye King James ko aguriza mushuti wawe miliyoni 5 iryo ni ikosa kuko niba yarabonye ushobora gufata amahaguriza umuntu inshuti ye yawe miliyoni 5 bura hari nk'ukuntu yumvaga avuga ati izo miliyoni ntongaye ko nzifite njye ntakwiguriza amaso amakosa cyo dukora rero ni no kuvanga business n'ibintu nk'ibyo ngibyo so ndumva aho ngaho I just want to kugira ngo note ukunde ikindi bavuze yuko ngo uruganda ngo byanze ngo yashatse kurugurisha kugira ngo akwishyure ngo uranga babwe wapi naraje ngo dukore business ngo wanga ko agurisha ni kosa rya kabiri imbanda n'imiboro ndi kubiva kugira ngo wumve uburyo nawe risk wagiye yiyongera utabanza gushishoza ngo urebe red flags ukomeza kwiyongera risk so wanza akarugurisha kugira ngo mukomeze mukore business wa triangle biranga noneho ndeka nkubaze kabazo watangiye kuvuga yuko wayamuhaye amafaranga kugira ngo ujye mu Rwanda agushyire amazina ya kuri iyo company we co-owners we owning kuki atagushyire ku mazina kuri iyo company byagenze bitakugira ngo adagushyiraho ikindi ese iyo company ifite imitungo nk'ubutaka bifite agaciro kari hejuru y'amafaranga turimo niba iyo company ifite agaciro afite imitungo ifite agaciro k'amafaranga kari hejuru yayo murimo kubera iki mutakumvikana ubu ngubu amazina yawe akayishyira kuri company mukaba ko owners igihe azagurisha amafaranga ukayabona aho kujya mu bishyire mu nkiko mukomeze kubirwaniramo okay nasubiza ya mbere okay wow ibyo uvuze wisa makosa ndumva atari ikibazo ubwo ni somo hanyuma ikibazo warubajije ngo niba uruganda rufite agaciro k'amafaranga byashoboka ikindi kintu waruvuze ngo nje kubera icyo atanyanditse kuri kampani iyo anyandika kuri kampani amafaranga adahari ibyo ariho avuga uyu munsi byari kuba yuko twakoranye hanyuma igihombo kikaba iyo nemera ko anyandika kuri kampani ntiyabimbwiye nanjye ntabyo namubwiye ariko impamvu ntabikoze ni iyo nemera ko anyandikaho nta mafaranga namuhaye ahari uko uyu munsi abisobanura niko byari kuba bimeze ko twakoranye hanyuma uruganda rugahomba niyo mpamvu ntabikoze kuba uruganda ruhari dufite agaciro runaka ngo yarumpa rukanyandikwa amazina uruganda nge ntuye aha ruri hariya nta kintu rwamarira nabivuze niba mwakurikiye neza ko nagiyemo nkabikora nkareba ko bidashobora gukunda ndi hano
So igishoboka cyonyine nuko ashobora kugurisha hanyuma akanyishyura. Murakoze. Okay, nje nifite icyo nshaka kubaza. Uru ruganda ruranditse muri RDB? Yes, ruranditse. Nanjye ndakora uruganda. Uruganda turi kureba ni urunguru ndi kureba. Uretse gato. Iyi kawunga barayisaga muri uru ruganda muri iyi nzu ndi kureba y'amabati nibo mwabeteraga izo ntuza. No, hari ibintu bibiri. Mutubwire ni uruganda cyangwa ni murezi beta ibigori zamure tuzi z'abagikagiyo. Hari murezi beta ibigori bafata ibyuma bibeta ibigori bagashyira hariya. Ni murezi beta ibigori ntabwo ari uruganda. Muze kudusobanurira. Kuko ahangaha muri kundana muri uru ni uruganda cyangwa ni mure zibeta ibigori zisya ibigori nka zimwe tuzi ziza bagafungira impungure zisya ibigori. No, mbiseguleho gato. Mudusobanure uru ni uruganda kuko iyo muvuze uruganda twumva ko ari ibintu birebire. Ni uruganda ni mure zisya ibigori. Mudusobanure kuko ngira ngo bitangiye kumvanga. Mundebere mwese murebe kuri dashboard dusobanurire pasta. Uru ni uruganda kugira ngo ikintu cyitwa uruganda hano hararimo ibihe bikoresho bituma ahanga byita uruganda. Mudufashe iyo nzira mushaka kunjyanamo ntago nza kuyijyamo. Ni wowe wayashatse ayo mafoto urayafite kubisobanura nuko nyirarwa rusobanura ni uruganda. Munyihangani rero mwandekura metre abe bazi ikibazo cya nyuma kimwe gusa kandi giciye bugufi hanyuma noneho tureke pasta agende. Mbo nje nta kibazo ndi bubaze yego reka mureka agende none ahubwo wenda nashaka abe yumva gatoya ahubwo ikibazo gihari urabona iyo abantu bagiye gukorana business niba atari ikibazo ugiye kumubaza reka tumurekure agende kuko space asigaraho. Godfather waretse nkamubaza akabazo mbere yuko agenda. Reka nsoze icyo ushaka kuvuga hanyuma nashaka agende nta kibazo. Yo waretse nkamubaza akabazo gato mbere yuko nta bindi bibazo ndi bwakire. Yes gatuga wenda mwera nakabazo gatuya sinepa ndahita nkureka kuko siko ndiba mugiye kuroro givanze n'ibisambo abantu bagomanuye kumvikana abe ngaho cyambere twumve urangize. Ya narimo hari rwose nuko ndi busy icyo nshaka kuvuga nuko harimo hari involvingamo amategeko ajyanye na company laws hakajyamo n'ibyo bita insolvability iyo abantu company yahombye ese priorities yabo wishyura mbere nibande urumva rero yegere umunyamategeko amusobanurire neza kugira ngo amafaranga azagaruzwe niba ataragiye muri business arafite amahirwe menshi yuko yayishyurwa niba yaragiye muri business nibwo hazateganywa RDB niteganya kampani yahombye byagenze gute aho bita directors babishinzwe mu department ya muri RDB noneho basanga harabayeho insolvency bakareba ukuntu ba sharing igihombo cyangwa se niba itaragiye ubwo bucuruzi agasubizwa amafaranga ye kuko niba ayo yakoreshejwe yose ku ruhande King James yemera agomba kuyamusubiza ayagiye muri business nabwo bagasobanura ukuntu business niba biri mu mitungo y'urwo ruganda rwanditswe ku yahaye amafaranga ruba rwatezwa cyamunara byagenda gute ariko kwishyurwa ni ihame rwose ntagire n'ikibazo niba yaramuha amafaranga akabyemera mu mvugo n'ubakaba byemera kuba batarasinyanye amasezerano ibyo ntacyo bivuze gusa niba we yiyemera yuko amafaranga aragiye muri business hari uburyo byagaragara yuko uruganda rwahombye n'uwishyuzwa nawe akaba nta kundi yabigenza gusa ari imitungo afite imyenda mu misoro cyangwa n'andi mabanki nibo bantu babanza kwishyurwa noneho abantu ku giti cyabo bakishyurwa nyuma mu bundi buryo. So ndumva tubahe igihe babikurikirane neza babishyiremo abanyamategeko niba bitabaje amategeko n'ubundi niyo yabakemurira ikibazo neza. Murakoze. Ndumva atakitari ikibazo ni inama. Aha karerwa. Ok merci Godfather Blaise wongeye kwirirwa njyewe hari icyo nashaka kuvuga ho gatoya kuri iki kibazo cya Blaise nk'uko twari twanabivuganye kare
na Breze kuko iki kibazo twese dusa nk'abakiziho mbere ni ikibazo cyabaye hagati y'inshuti bose binanirwa hagati yabo kumvikana ufite ikibazo waza Breze cyangwa ufite igitekerezo ushaka gutanga subiza fungura mike yawe ufite ikibazo ushaka kubaza Breze cyangwa ufite iki hari ikibazo ufite ushaka kumubaza fungura mike yawe nena kumyuta ariko wa mu mwanya nawe akavuga no tugende gake ufite ukonye bara space nakona gutumye wa mugabo we okay karerwa niba ari karerwa ufite ikibazo ushaka kubaza Breze cyangwa ni igitekerezo ya ni igitekerezo natangaga Yeah, okay. Breze, you are free to go cyangwa ukaguma hano. It's up to you ngenda gusezera naho n'umuntu ngira kubaza ikibazo. So ariko teka amatwi umva ibyo umugabo avuga. Ubigaho ariko ubu ngubu ngenda gusezereye. Reka mwumve nta. Breze nkuko ujya kwinjira mu ihaho wumvaga ko ari business igenda kuko nyika ko habaye kuyisura inshuro eshatu mbere yuko uri leasinga amafaranga yo kujya mu ihaho ubasha kubibona wenda bigenda nabi haba kutumvikana we na James ariko James muzi ko hari byo mwari mwumvikanye mbere yuko mugera muri RIB ari byo nongeye ndakubwira yuko byashoboka yuko aho kugira ngo bijye hano ku karubanda ni iki abantu mwari mukwiye kugira ngo twongere twicare mwongere musubire ku bya mbere ari umurongo ribu yabahaye ari umurongo ministeri yabahaye nta numwe mwigeze mukoresha ahubwo twese twirukanye mu itangazamakuru kandi umurongo ribu yari yatanze wari umurongo wumvikana kandi na James akaba atabuhakana nawe kandi ukabutara buhakanaga numvaho kugira ngo twese rero niba aho kugira ngo tujye mu gutya twakongera tukicara nk'inshuti tukabikemura cyane ni kwamaze kuba umwe mu kibazo uburetse gato uruhare rwawe muri iki kibazo ko nuba amaze kuba umwe mu kibazo uri gatiki reka tumwumve uwo murongo nubuhe uwo murongo nuwo uwo murongo wari Breze nubwo wavuze mu kibazo impamvu ntigeze nkubaza ibibazo dufite ibibazo byinshi twagombaga kukubaza bura nakwihanganiye Breze abantu bagiye kugenda uretse gato hari ibyo muri ribu nta wegeze bivuga uko mwagiye muri ribu nicyo ribu yababwiye nta kintu wegeze bitubwiraho uretse gato icya kabiri ntabwo washatse kuvuga ku biganiro mwagiranye na minister hanyuma akagera hano yafashe uruhande ibi ngibyo byo ntabwo watubwiye ese minister yabagiriye iyihe nama kuki mwatengushye minister kugira ngo ibyo ngibyo byo ntabwo washatse kubivugaho it's okay reka nsubize vuba quick ntabwo minister no mubyeyi turanamukumbuye yeah ntabwo rero naza kuvuga ku bintu yavuze yagerageje gufasha ikibazo ntibyakunze naho ubundi byo yavuze ntacyo mfite nabivuga ibibazo muri libu bababwiye iki muri libu batubwiye yuko nabyo ntago nabyinjiramo ntabwo nabyinjiramo kubera ko naba ninjiye mu ntuze z'ubuyobozi ariko muri ribu bamubwiye kunyishyura amafaranga yarayemeye bamubwira kunyishyura ariko niba ntakomeje nakomeza imanza so umutwara muri ribu yemeye kwishyura amafaranga ya King James hano avuga ko mwari mwavuganye akakubwira ko agiye kukwishyura ukwezi yagombaga kohereza amafaranga yarabwiye umuntu ugomba kuyakoherereza abona ikirego cyo muri ribu kuki James yakubwiye ko agiye gutangira arrangement hanyuma ukanga kujya gukanga arrangement ibyo ni ibya mbere byabaye mbere yuko njya muri ribu ntabwo ari byabaye ndi muri ribu ni ibintu byabaye mbere kandi byabaye mbere yari kubera iki wanze gufata arrangement ahubwo ahitamo kujya kumurega impamvu nayanze iyo ntabwo ari arrangement nabisobanuye amafaranga yashaka kumpa nta kintu yari kumfasha kandi nkurikije uko muzi nuko tuziranye ntabwo donc niho kukubwira ngo komeza wihangane nta kibazo mu by'ukuri nkemuye niba ngufitiye wenda urugero natanga dufata urugero rusanzwe ngufitiye miliyoni ijana ahubwo ngo nzajya nguhumbi ijana ku kwezi iyo ntabwo ari arrangement Oh, arrangement. Yeah, man,
ntabwo ariko nabyita bishobora kuba nawe ari bwo bushobozi yari ngaruka twumve uyu mugabo ari he agiye he garuka no mugabo ari kwa ngo ngende ndaza kumwumva ariko munyemerere ngende mbise murakoze mbere yuko ugenda gatoya mbere yuko ugenda gatoya rekana ariko singenegeze nkubaza ikibazo na kimwe mbere yuko ugenda yego ubu ngubu ibibazo bihagaze bite ugomba kubona ubutabera utekereza ko uzabona biciye mu zihenzira bihagaze bite bimeze bite nyuma yo kuza kubwira abanyarwanda ukuri kw'ikibazo cyawe hanyuma n'ubuhe butumwa uri buze guhereza abadiaspora muri rusange ku iki kibazo kiri mu madiaspora kandi kirakabije ni iyihe nama cyangwa n'ubuhe butumwa nyuma yo kunyura mu bibazo nk'ibi ngibi uri buze guha abadiaspora cyangwa abantu bizera abandi bakabahereza utwabo ntabwo okay ikibazo kiri mu mategeko baro barabikurikirana nkuko nabivuze nizeye ubuyobozi bw'u Rwanda ntabwo ndu wa mbere barabikora barabikora iyo hari ikibazo barabikemura nizeye ko hazavamo ikintu kinshimishije kandi narumuriza kimushimishije ku mpande zombi inama najya ni inama ivuga ngo yes kubishyira mu mategeko ukabishyira mu mategeko nk'uko abantu babivuga ukabishyira kwa noteri mugasinyiza contract nibyo birakwiriye umuntu wese ushaka kuguma kuri safe side azabikore ariko inama nyamukuru nuko ubu umuntu bwagaruka mu bantu kubera ko imanza ziri mu Rwanda izo tubona cyangwa izo tuzi mu miryango hirya no hino ibyo byose birahari ibyo bya contract ibyo by'impapuro impapuro niza amategeko ariko mbere y'uko amategeko azaho hari ubumuntu hari ikintu gihuza abantu hari ikintu gihuza umugabo n'umugore bakemera kubana kuba basobora gusinya divorce ni igihe bo banze ntabwo ari amategeko contract zisenywe ni igihe mwe mwananirwe kumvikana nk'abantu y'amategeko azamo abantu rero batekereze cyane ku umuntu kurusha amategeko kubera ko amategeko azahora hari aratandukanye hirya no hino ariko ubumuntu n'umutima n'ubunyangamugayo n'ubupfura tubihuriyeho iyo niyo nama navuga abantu bakwiye kugarukaho cyane aba ari cyo kintu abantu batekereza let's bring okay. out those values icyo navuga urakoze abantu mwakomeje kumbaza buraz imbere yo kugenda amanzu confirminge ko ahanga hariho abantu mwakomeje ngo godfather ngo urabona ngo yeye ngo ruriya ngo wafashe inyuma ngo inyuma ngo harimo ngo imashini nini ngo harimo ngo imashini za rutura ngo harimo ngo amamashini ngo n'amakompyuta reka mbibereke buraz ahanga ha nimwe imbere cyangwa bampaye restaurant yo kwa mutwe uretse gato ihangane kena wabwiye ko ngiye ntabwo ngiye godfather nzi kurya indimi mbabwira ibintu mu mazina yabyo nubwo mbizira murebe kuri dashboard ibyo mbishyizeho ahangaha ni mwimbere ibi ngibi ntabwo urungura ruruganda ibi ni iki ni icyuma kibita ibigori izi ni mure ntimukatwibye abanyarwanda kazi mwe muretse nake mundebere ibi bintu ndashaka kubaza aho president mbise nkugiraho ikibazo ukimara gusanga uruganda King James yakubwiye atari uruganda ari icyuma gisika ibigori mure tusanzwe tuzi za mure nka zimwe zikageyo mureke mundebere umubwire niba ngaha hariho ahangaha nimwo imbere hano hamanitse amapataro y'umuzamu mwe muretse murebe nguru uruganda mundebere uruganda rwa miliyoni 200 ruzagurishwa miliyoni akabaho miliyoni 31 azishyurwa bureze ngo abantu bakomeje ngo yangwa inyuma ngo urabona ngo imbere ngo harimo amamashini ngo ameze ngo nk'amarobo ngo nyine ngo asya kawunga ngo akagaha karite izimure si zimwe zo kuri mayizori izi sizamure zibyeta ibigori hahandi ikageyo no ku ruyaga ku bantu babaye ibyumba sizira ibingibi izingizi zimwe zabaga kuri mahoko ahangaha burezi uri kundebera ahangaha ni mwimbere kandi hejuru kuri dashboard urareba amafoto umbwire niba ahangaha ari mwimbere ubikomfaminge batavuga ko nakoresha amafoto atari yo aha niho
reka ndebe ndo ndagerageza gufungura ntibikunde reka mbigu uvangaho byemeje ubundi ngusezere reba kuri nimero yawe ariko ikintu kimwe shaka kuvuga reka ntidutesha agaciro ibintu ntabwo ndikubitesha agaciro uretse gato unyumve neza haraba expert babikora haraba bishinzwe reba hano hejuru nge nyemerera gusa simwe ngo biteje agaciro reba kuri WhatsApp ufungura umubwire niba ururwe rwo ruganda tutaza gukoresha amafoto atariyo ubundi gusezere mfura yabeza kandi abantu bakomeze kwihangana Blaise yagombaga kuvuga uko abishaka ntabwo nari kumubwira ngo bivuge ukundi yatanze ukuri nkuko kuri ibintu by'umuntu kuza kigiranyo ni nyinshi akigira ya niho imbere aha ngaha niho imbere ya mwaduhaye kawunga none gute ahantu mupe okay murakoze cyane reka gushimire wakoze cyane mani n'umugisha reka ngusengere reka mbasengere mbere y'ukugenda mana ufashe umupasiteri abone ibigiye nkuko satani yaje akivanga akinjira mu mutungo wamuhaye hakaza umuririmbyi w'indirimbo z'isi akamucucura mana ndagusabye ngo uyu mupasiteri umurebe icyoroshye abone ibyo yambuwe haleluya ugire umunsi mwiza mupasiteri Blaise urakoze cyane Imana ko umugisha bye so nange mpindutse umushoramari ndashaka gukora uruganda rukora amasukari niba ari uko bimeze mbega uruganda uru ni rwo ruganda mureba rufite agaciro ka miliyoni 200 ruzavamo miliyoni 31 zizishyurwa Blaise inganda ziragwira izi nizo nganda mutubwira sha ariko Imana irihangana izi ni uretse gato miliyoni mwatubwiye ni iz'amazimbabwe umuginga izi ni miliyoni z'amazimbabwe ni miliyoni z'amanyarwanda uretse gato amafaranga mumbwire kuri iyi nzu mbonye nako kuri iki kibanza muri iki gishanga miliyoni 36 zagiye kabakura dusoza siyo kabyara we kutaza agaciro k'ikibanza ntitumenye agaciro k'imashini kucyura kuriya biriya bibati bikagwa wabonye mo imbere nabonye ariko ibyo ntabwo bikora ku gaciro bari kurugenera cyane ko tutagiye kuri terengo turebe agaciro ka buri kintu kirimo guki ntabwo twahageze ngo tumenye agaciro ka buri kintu warebye imbere nibyo mwambwiraga amafoto y'imbere wayabonye agaciro ni ziriya kabutura ndi kureba zimanitse kiriya cyuma se kucyura kugitere kugigereranya biriya bitandukanye n'ibyangombwa byo kwiswagara bitandukaniye kuri resi yabiguze yagaragazwa na banyiruruganda ariko ntawamenya mu hariya hasi wasanga imashini irimo hasi hari udukoryo twinshi wanjye mbabarira uruganda rwa kinga igihe buze ntakaza mutwe murabeho reka mbabwire ngo mugire umuntu nazi ntabwo njyewe nashatse guharabika ariko nyine miliyoni 100 ruvuga ngo uru ruganda ruri kuri cyamunara kuri miliyoni 200 z'amanyarwanda abagura nimugure nirumara kugurishwa ubwo ngubwo mugire umunsi mwiza ukuri mwakwiyumviye nyirubwite yavuze ibindi King James nyuma yo kumusoma akamubwira ngo I love you shushu yamuriye miliyoni 200 murabeho